ari imbere y'igitanda aho ndyama imvura iguye ngomba gutega ibase ari ku rubaraza ziva wumva nyine utishimye. Ni amajwi ya bamwe mu barokotse Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994 batujwe mu mudugudu w'icyitegererezo mu mazu azwi nka 4-in-1 ni amazu aherereye mu kagari ka Runda mu murenge wa Gishari. Abayatujwemo baravuga ko babangamiwe n'uko izi nzu batujwemo zatangiye kuva ngo zitaramara kabiri, ibintu bavuga ko bitabashimishije. Prafu yarashwanyaguritse amazi yarayitoboye, amazi yirukanka muri prafu ugasanga aretsemo. Ku ruhande rwo hirya rugaruka ku kigega ibati rimwe nta misimari irimo. Iyo imvura iguye iyo haje umuyaga ubona uri buri tware cyokora kubwa amahirwe umuntu akabona irahise aritagiye. Ibibazo mfite ni inzu ivu yangiza parafo n'amazi nakantera mu cyumba mbega abahuze. Nawe urabyumva nyine iyo ziva ziba zivuba wumva nyine utishimye, birareka bigacamo imbere ariko ukabona amazi yuzuyemo nyine imbere. Icyo aba bose bahurizaho nuko ngo zakongera zigasanwa. Icyifuzo nifuza nuko baza bakabisubiramo aho hava bakahasakara neza hagatungana bagashyiramo za tete purevisi zashwanyaguritse bakazisubizamo no ku kigega impombo zizana amazi mu kigega zaracomotse amazi anyura ku ruhande. Icyifuzo nshaka ni uko bansubiramo isakaro kugira ngo parafo yahumye kwangirika. Icyifuzo ni uko bazisubiramo wenda tukabona zitava. Bwana Mbonyi Muvunyira Jabu umuyobozi w'akarere ka Rwamagana mu kiganiro na BTN yavuze ko iki kibazo bakizi kandi kwizi inzu bazitujwemo by'agateganyo batarazihabwa mu buryo bwa burundu gusa ngo bigiye gukorwa vuba ngo kuko byadindijwe n'icyorezo cya COVID-19. Ziriya nzu zubatswe na Reserve Force kandi Reserve Force twarazisuye timu y'akarere muri provisional handover nibitagenda bari babizi baniteguye kubisana nuko hahise hazamo ikibazo cya lockdown bituma badakomeza imirimo kuko imirimo yose yari yahagaze ariko twizeye yuko ubwo lockdown yarangiye bagiye kubikora kandi bari babizi. Natwe ntabwo turazakira ubwa burundu, twazakiriye by'agateganyo kugira ibyo bibanze bikosoke. Ubuyobozi bw'akarere ka Rwamagana bukomeza buvuga ko imirimo yo gusana aya mazu igomba kuba yakozwe muri ibi bihe by'impeshyi nubwo ngo byakabaye byarakozwe bikadindizwa n'iki cyorezo cya COVID-19. Yusuf Ubona bagenda BTN mu karere ka Rwamagana.